Niyonzima Telesifore na Dusengimana Janvier ni bamwe mu baturage b'umurenge wa Kinigi bateruye ibiti bitatu bya avoka zigezweho z'ubwoko bwa hasi. Bari tuzikeneye cyane rwose kuko ku masoko zisigaye zihenze, usigaye ujya ku soko kumva ngo avoka imwe ni amafaranga 300-500, urumva abantu nkatwe tuba turi aho ngaho kugira uyigondere nubwo ari imbuto imwe ntabwo byoroshye. Icavoka ni igiti nitunda rikomeye cyane risa naho rishobora kuba riruta ayandi kubera ko havamo abakoramo n'amasabune n'ibindi n'imiti bico ugasanga n'ubundi abaturage n'abana bacu bibafitiye akamaro ku byerekeranye no kurinda indwara nyine. Abaturage baravuga ko biteguye kuzifata neza kuko ngo igiti cy'avoka iyo cyitaweho giteza imbere nyiracyo. Turi kubyinira ku rukoma cyane. Voka zirahenze, voka buno isigaye igera ku mafaranga 200-300. Mu myaka yashize voka nta voka yarenzaga 50, wenda aho yaguraga menshi ni nko muri alimentation niho yabashaka kugura nk'amafaranga 100-150. Mbese urugo rwanjye urumva ko tugiye kugira imbuto, imboga byiza cyane. Ibiti twateye bizatuma imiryango irushaho gutera imbere, irushaho no kubasha kwihaza mu biribwa. Umuyobozi w'ugundi rw'amashuri rwa Kinigi Juliette Mukantaganda ahateye ibiti 250 aravuga ko bigiye kubafasha guhumeka umwuka mwiza kandi bigatanga n'umusanzu mu mirire y'abanyeshuri. Byadushimishije kuko no mu rwego rwo kugira ishuri ryiza no kugira umuyaga mwiza nk'ibidukikije byadushimishije cyane. Twagize inyungu ikomeye kubera ko bino biti birahenda. Tuzabibungabunga kuko nitwego bifitiye inyungu kandi natwe twabigiyeho byinshi. Ibiti byatewe byabonetse binyuze mu bikorwa by'abakorera bushake b'imiryango mpuzamahanga itatu ariyo VSO, Corps Africa n'ikigo mpuzamahanga cy'ubushakashatsi n'ubutwererane CECI. Abari bayihagarariye baravuga ko ibi biti bitegerejweho umusaruro mwinshi ku miryango yabihawe. Ni igikorwa gifite uburemere kuko twateye avoka z'abaturage kureba uburyo bakwikura mu bukene mu buryo burambye ariko hifashishijwe ibikorwa byazana amafaranga bakomeze bajye mu rugamba rwo kwiteza imbere. Dukangurira abantu no gukomeza gukorera ubushake nk'uko mubizi ngira ngo igihugu cyacu ubone igishingiye ku bintu byinshi bifite aho bihuriye no gukorera ubushake. Iki gikorwa cyo gutera ibiti cyahurwe n'umunsi mpuzamahanga w'ubukorera bushake wizihijwe hibutswa buri wese kugira icyo akora kugira ngo yiteze imbere n'igihugu cyazamukire kandi hanarwa nk'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Tuyishime Jean d'Office mu karere ka Musanze.